We Serge, asemani kuba utavuga wowe wabaye. Second wanjye gerawe man, reba nk'urushyi ubungu niwe man. Ngiye ndigwa nkwamagara nkaho ndi guhamagarira mpamagara se kumwanya kwamamagaye cyane. Reba nk'urushyi kiba kiri mu bisi. Man, uzi ugemba meruka gukubita urushyi. Man, wikomeza no kumenyera uri kumena umutwe kandi hari byinshi tugomba gukora. Kuba nyine uve mu magambo ubwira ugabanye ubucuti. Urabibona nyine ibiceri ni irabo. Nta kindi genza nkubwira, urabizi. Nese ibyo ngibyo wakabaye uvuga ibindi cyangwa ukavuga ubwo twabikemura ibyo byo ngabyo. Kirofwe mara kutumva kwawe niko gutuma dushwana. Nawe kutumva kwawe niko kwatumye umera. Umva wanyaruke. Umva nyine ngambwira amabuno ya nyoko. Ubu ngubu tugiye kwicara mpaka urumva dutega inzigira zose zigiye kuza zica ahangaha. Ngo dutega. Ko mvuga gutega ukumva ari dutega abantu. Dutega abantu nyine. None urumva ari inyamaswa tugiye gutega. Polisi zica muri ino mihanda wazicikira he? N'umwana w'uruhinja yitendekaho kanswe we mukuru. Umva nyine. Buri muntu wese ugiye kuhaca twamusangana amafaranga tuyamucapa, twamusangana phone tumucopora, icyo ari cyo cyose wowe ntugisiga. Gusa nyine kuri kondisiyo inzara zanjye zitatuma nkora. Gusa ariko amafaranga turi buze kubona ni pasu wibeshye uzana gatatu ndahita nyagasani gatatu y'ibiki ahubwo jewe watinze dore nguri ahubwo uramukati ewana uraho tugiye kumutinda kadura tumu Mr. Search Comedy, yeah. Uduseka tukishima uri mpano Imana yaduhaye. Umva bro. Semana, uyu mupeti ubundi niwe wari kukwigiraho danje man. Ubona afite ivati mu kanwa. Man, umuntu araguhamagara ntuzi icyo agushakira ukibyimbya. Marume ni umuyobozi. Koramo utuntu ufite aho ngaho. Iyo waba ufite na so perezida ntago tumutinya. Mr. Search Comedy, yeah. Subscribe while you're there. You can give me head to say, yeah. Mr. Search, oh yeah. Turagukunda baby. You know amaboko hejuru peti. Ngo ntabwo mukuramo iki? Buri wese mukuramo ikintu afite mu mufuka hano hasi. Gira vuba. Ndi kubona bakibigira imikino. Mwese hasi. Dore intambwe ayifite na phone. Ibintu byose mufite mwambwe. Wagishukira wowe muhuriye. Ubundi nyine urego ubundi njye mba mbizi kuko abantu baca hano ngaho bafite amafaranga nayo nawe nabibonye nayandi sigara na phone yanjye. Amavi hasi. Umwe noneho babwire urumva nona babure mu maso mwagize ubure wowe. Ibyo byana nikosha mubaye mubakisha bo muri kuri mubaye iki ibintu byose babitumaze bariya bahungu mukate tugende munyereke ibyo ari Musa nyine nje nabibonye. Uzi kuko aka gafone ariko ubu karimo makeya. Njye nagiboneye. Uzanjijisha aba ngaba ndi kureba n'aba none si uwo muzanye ngo ni Cikongo se. Uyu nguyu nuje kuntabara. Ariko nuje kuntabara. Ariko se sha we niwe wari uje kubatabara. Ariko rero nta nubwo ndi umuyobozi njye nuko. Nuri umuyobozi uje gukora iki? Nuko narinje merekeje bari abana bari guhumura, warebye inzu mbirimo nuko ntago mbirimo. Tugize amahirwe tubonye n'uyu nawe tubanza tumusakasha. Aratwishiriye. Isura yawe ntabwo bigaragara.